Yes, igitondo cy'umugisha bakunzi ba Asian Official aho muherereye hose, yaba arabo bari mu gihugu cy'u Rwanda, arabari ku mugabane wa Afrika, abari ku mugabane w'Iburayi, umugabane wa Aziya ndetse n'umugabane wa Amerika, mwese tubifurije amahoro y'Imana. Igitondo cyiza kwa dukurikiye mu masaha y'igitondo, igicamunsi cyiza kwa dukurikiye mu masaha y'igicamunsi, ndetse n'umugoroba mwiza kwa dukurikiye mu masaha y'umugoroba, biraza guterwa naho uherereye. Twe turi mu gitondo cyo kwa gatatu, tariki zo ni 30 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2024. Tugarutse muri iki gitondo kugira ngo tubagezeho amakuru agiye atandukanye akomeje kugenda avugirwa hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu mirwano ikomeje kugenda ihanganisha uyu mutwe wa M23 ndetse na FARDC muri rusange. Rero niba rwose ari bwo bwa mbere udukurikiye, ari bwo bwa mbere utwumvishe, icyo tugusaba ni subscribe cyangwa se sabone, ubundi ugakomeza kugenda ubana natwe. Aya makuru reka tuyahere muri Sake, centre ya Sake. Iri joro rwose habaye ibintu bikomeye cyane, dore ko ibintu byabaye kuri FARDC ndetse n'abacancoro babo, cyane cyane higanjemo umutwe wa Mahibu. Ntago byaje kubagendekera neza, dore ko iri joro rwose bari bagabye ibitero bikomeye cyane kuri uyu mutwe wa M23, ariko ntago byaje kubahira, dore ko M23 ibintu yaje kubakorera aribyo ngiye kuza kubasobanurira ingingo imwe ku yindi. Turasimbukira muri Masisi, ambusha ikomeye M23 yateze Wazalendo ndetse na FARDC yagwemwo abatari bakeya muri iri joro rwose ryabaye ribi kuri Wazalendo ndetse na FARDC, dore ko ibintu bitari byifashe neza. Ndagaruka ku musirikare mukuru wa FARDC waguye ahangaha za Burayi, ni mu muhanda werekera Pinga, naho ntabwo ibintu byaje kugenda neza, dore ko M23 naho ku munsi w'ejo mu masaha y'umugoroba yaje kwivugana umusirikare ukomeye cyane ndetse ufite ipeti kabisa rigaragaza ko rwose yari afite icyo avuze ku bijyanye n'urugamba rukomeje kugenda rubera mwabiriya abice. Turagaruka ahangaha mu mujyi wa Goma, naho ntabwo bimeze neza cyane, dore ko rwose ijoro ribaruwa riraye yaba ari FARDC, dore ko muri ya operation yabo ikomeje kugenda navuga iba imbogamizi ku baturage, dore ko benshi bakomeje kugenda babigenderamo. Turasimbukira muri territoire ya Rucuro, naho FDL rwose zikomeje kugenda navuga zihabwa isomo, dore ko muri iki gitondo naho mu buce ngiye kubabwira M23 yabyutse iri kubabundura. Navuga yuko M23 rwose muri iyi minsi yiyemeje kugira ngo igende guhashya FARDC ndetse nezi Wazalendo. Nyuma yuko indege ya MONUSCO iguye ku butaka, byatangiye kuvugisha benshi, byatangiye rwose kuba byafata irangi. Ese iyi ndege nyuma yuko yisanze ku butaka, MONUSCO irabivuga iki? Ibi byose rwose nabyo ndaza kugenda mbibabwira. Amakuru ni menshi cyane, ndaza kubabwira ibyo bita General Gentil, uyu ubarizwa muri territoire ya Masisi. Ese mwaba muzi ibyo ahugiyemo kugeza amaginga ya, mwaba muzi aho aherereye, mwaba muzi ibyo ari gupanga? Ibi byose ndaza kubibabwira. Yes, aya makuru yose rero nayo ntababwiye mu mfunyamfunya, ngiye kuza kuyabahereza mu buryo bw'idonido. Icyo tugusaba wowe ni ugukora like cyangwa se share, nimba ari bwo bwa mbere udukurikiranye, ukande subscribe cyangwa se sabone, ubundi ukomeze kugenda ubana natwe umunsi ku munsi. Nta gutinda rero kuri mikro, ni Captain Sinamakosa Fighter, we murabizi rwose ntabwo hari bitewe n'ikibazo cy'uburwayi, ariko ndabizi mu minsi mike arabasha kuba ameze neza, ariko ndabizi mu gihe ataragaruka rwose turaba turi kumwe umunsi ku munsi ngenda badondosha habari za motomoto ziri kugenda zibera hano mu gihugu cya DRC. Reka amakuru tuyahere ahangaha muri Zaburayi rwose, na ahangaha werekera Pinga, aha rwose ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera. Navuga ko M23 nyuma y'urugamba ejo yahanganagamo na FARDC ndetse n'abambari bayo, ni urugamba rwari rufite icyo ruvuze, kuko iyo uru rugamba ruza kurangira M23 isa nkaho irutsinze, byari kurangira yinjiye muri Pinga bidasubirwaho, confirmed. Ariko uru rugamba ntago rwaje kuba rwarangira navuga neza ku ruhande rwa M23, dore yuko MONUSCO yaje kubyivangamo, ndetse M23 ibona ko kuza kurasa izi MONUSCO
bishobora kuza kuba imbogamizi kuri bo, bashobora kuba barega babarega navuga ibyaha by'intambara, ndetse bakabarega ko barashe MONUSCO. Burya MONUSCO ibifite icyo bita ubudahangarwa. Navuga ko MONUSCO ejo ariyo yakomye mu nkokora M23 kugira ngo itinjira muri centre ya Pinga. Ni nyuma yuko MONUSCO ariyo yaje kwitambika, ndetse bikagaragara ko ariyo yari iri kumuba imbere, inagaragaza ko itemera yuko M23 itashobora kuba yakwinjira muri iyi Pinga. Nyuma yuko rero M23 nayo yaje kumenya yuko MONUSCO ari iri kwitambika muri iyi mirwano, ikintu yakoze nayo yanze kugira ngo igaragaze yuko ijya kurwana ni MONUSCO, ahubwo iratuza igaruka za Minzenze. Dore ko yavuye za Minzenze yageze ahangaha za Burayi. Iyi Burayi navuga ko yari yamaze kwikandagiramo, aho yari isigaye kugera ni muri Pinga ndani. Nyuma yuko M23 ejo yari ifite papasi cyangwa se yari yiheye intego yo kurara muri Pinga, iyi MONUSCO yazanywe ahangaha muri Pinga nayo hakomeje kugenda ngo hongerwa n'izindi MONUSCO, nyuma yuko izari zihasanzwe zo zari zagaragaje intege nkeya, zigaragaza ko zidashobora kuba zagira icyo zitwara iyi M23 mu buryo bwo kuba babahagarika ntibabashe kwinjira muri iyi Pinga. Iyi Pinga rero nyuma yuko M23 iyikeneye ku bwiza n'ububi, FARDC ikohereza iyi MONUSCO, ndetse ikoherezaho n'abasirikare badasanzwe muri Special Force FARDC. Byatumye M23 nayo ihindura strategy zo kugira ngo yinjire muri iyi Pinga. Ntibizabatungure yinjiye muri iyi Pinga ariko idakoresheje uyu muhanda wa uturuka hano za Peti, Minzenze ndetse na Burayi winjira muri Pinga. Hari indi nzira bari gusipoza yo kuba banyuramo kugira ngo binjire muri iyi Pinga, nyuma yuko babonye yuko MONUSCO yitambitse ahangaha za Burayi kugira ngo batabasha kuba bakwinjira muri iyi Pinga. Ariko ntago byaje kurangira, kuko M23 yo ntabwo ijya yiburira, yaje kuharasira umusirikare ufite peti rya koroneli. Kunze ba Jeune Official mbona bazaniye ubwino, mbanagezeyo uyu mukoroneli ngo akaba ari umukoroneli wari ukomeye cyane, waruzwi nk'umurwanyi rwose, warwanaga nk'eshikaramu. Uyu musirikare wa FARDC waguye ku rugamba, akaba yapfanye n'abasirikare batari bakeya, akaba ari we wabaye igitambo navuga muri aka gace ka Burayi. M23 yanze gusubira muri Minzenze, itagize ikintu ikora gishobora gukorogoshora FARDC ndetse n'abambari bayo. Yanze gusubira inyuma, itarakora ikintu cyo gukorogoshora izi FARDC ndetse n'abambari bayo, aho yaje kwivugana uyu mukoroneli. Uyu mukoroneli araza yiyongera ku mujenerali wa Wazalendo bita Sikuri, nawe herutse kugwa hariya Butembo, nyuma yuko M23 yari yamurasha ahantu habi. Nimvuga ahantu habi namwe muhumve, ntago ari ngombwa ngo mpavuga amazina. Akagenda akajya kuvurirwa hara za Butembo, bikarangira nawe agize ute, bikarangira nawe yitabye Imana. Uyu nguyu yaje nawe amukurikiye. M23 ikomeje kugenda itikagura abasirikare ba FARDC ndetse na Wazalendo hano muri iyi nkengero ya Pinga, ahanga muri territoire ya Walikale. Ni mu gihe FARDC yo iri kuvuga ngo gufatwa kwa Walikale yose byaza kuba ari eshek cyangwa se ari gutsindwa kw'igisirikare cya Congo FARDC, bitewe nuko iyi yaba ari indi territoire yiyongera ku materitoire M23 ikomeje kugenda yiyongera, kuko mu materitoire mwumva kakantu bakunzi ba Jeune Official, mwumva kakantu ngiye kubabwira. Mu materitoire agize Kivu y'Amajyaruguru 6, territoire yabisigaye itaragerwamo niyo bita Beni.
Rubero M23 yikandagiyemo, Warikare M23 yikandagiyemo, Masisi M23 yikandagiyemo, Rucuro ntasubirwamo, Nyiragongo irayifite, territoire yabisigaye nimwe ya Beni mu gizindi zose zamaze gufatwa ndetse n'izitarafatwa zikaba zugarijwe. Iki kintu kivuze iki kuri 23? Nibamara gukuramo iyi Warikare, niyo territoire nini cyane muri Kivu y'Amajyaruguru, nimara gukurwamo iyi Masisi yo bizaba byararangiye, azaba ari urucabana. Nukubanga ikizakurikiraho baza accelerate hano muri Rubero ndetse n'iyi Butembo binjira no muri Beni. Ubwo ikizaba gisigaye namwe murabe muri kucyumva. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bituma FARDC nayo ikoresha imbaraga zidasanzwe kugira ngo ibashe kuba yafata iyi territoire ya Warikare, kuko iyi territoire ya Warikare ni territoire igize ute, isa nkaho izungurutse Masisi izungurutse Masisi, kuko iyi Masisi iri hino ya Warikare. Iyi Warikare rero imaze kuvamo, iyi Masisi yakwikuramo, kuko uburyo nababwiye hariya M23 iri kugira ngo ikomeze kugenda accelerate za mobi, yamaze kugera hara za mobi, iyi Masisi yo iba yavuyemo deja. Ibiro bigatuma M23 nayo ari ikoresha ama strategy ahambaye, nimvuga ngahambaye mu byumve, kuko nta bantu biyumvishaga yuko M23 yava Karembe ikagera za Minzenze igakomerezaho za Burayi, yo ni ipinga ubu ngubu iri mu manegeka. Ipinga rwose nimbe babwira ngo iri mu manegeka, na hantu M23 yamaze kugenda iri kwegera. Nababwira yuko M23 abambere bayo babandi twita intasi zayo zamaze gukandagiramo, ziri kugenda zirekinga zivuga ati hara niho hari ikigo cy'aba Special Force, hara niho hari MONUSCO, hara niho hameze gutya, hara niho hameze gutya. Ariko bakaba bari kwirinda yuko iyi MONUSCO yabatangaho raporo yuko yabarashe, iri kwirinda yuko yatangwaho raporo yuko yarashe MONUSCO, kuko hano nayo yaba iri kubona amanota mabi kubijyanye n'urugamba, kuko MONUSCO yo murabizi ibifite ubudahangarwa hariya. Uyu mukoloneli bakaba bamwita Mulumba David n'amazina mba nayazanye, Mulumba David. Uyu ni umukoloneli waguye mu mirwano yahanganishaga M23 ndetse na FARDC hariya mu gace ka Burayi. Imirwano ngo yafashe indi sura rwose, navuga ngo yaguyemo n'abaturage benshi nyuma yuko FARDC yarasaga avegrement ikagenda irasaba ubuhumyi mu baturage. Ariko ibingibi ikabikomeje kugenda ibikora mu buryo bwo gushaka gusiga icyaha M23, bavuga ngo murebe wa mutwe w'iterabwoba wa M23, ibintu uri kugenda ukora, uri kurasa mu baturage uko yishakiye, uri kugenda ukora ibingibi n'ibingibi. Ariko M23 yo ukuri kurivugira ibingibi byose bikaba biza ku mutwe wa FARDC, dore ko hari mu gace ka Burayi abaturage bakomeje kugenda bahunga, aho kugira ngo banahungire mu bice FARDC irimo, ahubwo bari kugaruka za Minzenze ndetse na za Peti. Ikintu mu cyumve, abaturage baharaza Burayi ejo bahungiraga za Minzenze na za Peti, aho guhungira hehe, aho guhungira imbere za Pinga, kuko bazi ko nibanagerayo n'ubundi M23 zagerayo, kandi n'ubundi FARDC ibikorwa navuga by'urugomo ndetse no kugendera sa avegrement mu baturage basanzwe babikora. Akaba ariyo mpamvu abaturage bazi gushyira mu gaciro, abaturage bazi rwose kuba batekereza byagutse, bari gutangira kuva mu bice FARDC zirimo na Wazalendo, ahubwo bagahungira mu bice M23 iyoboye. Ibi ngibi akaba aryo bishobora kuba byabahereza umutekano uri safe, bigatuma rwose hariya baryama bagasinzira bitandukanye naho FARDC iri mu by'ukuri. Uyu rero Mulumba David akaba yarapfanye n'abasirikare batari bakeya, dore ko harimo abakapiteni bagera muri 2, harimo abasuretena 2, harimo umuretena umwe ndetse no mu majoro batabashije kuba batangaza izina
ni operation M23 yakoze ku munsi w'ejo nyuma yuko yari iri kugotagota navuga izi FARDC zari zaje kugaba ibitero hariya muri rusange mu bice bya Zaburayi, ariko cyane cyane MONUSCO arizo ziri kugenda zibaha inkinya, dore ko M23 yo yari yaresengiye Burayi imanze yavamo abaturage nirangiza ibone kuba yagira ute, ibone kuba yakora bya bintu byayo muzi isanzwe ikora. Ariko FARDC ibintu ntabwo yabashije kuba yabyihanganira, dore ko yabashije kuba yagenda iroha ibisasu mu baturage ndetse naho M23 ikomeje kugenda ibarizwa, ariko ibintu bitabashije kuba byabahira, dore ko M23 yabashije kuba yabamena icyo bita urufaya rw'amasasu, biganatuma M23 iza kwivugana abo basirikare bakomeye baya FARDC ndetse nizi wazarendo zari ziri hariya mu byukuri. Ubona ko rero ari ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura ahangaha mu nkengero za Pinga, by'umwihariko ahangaha muri teritwari ya Warikare. Ngibyo ibya Warikare, ngibyo ibya FARDC, ngibyo iby'abambari babo, ngibyo iby'abamirisenere ahangaha muri teritwari ya Warikare. Muhaguruke mwakire ingabo za M23 rwose zakoze igikorwa kinyamibwa muri iri joro. Nimvuga ngo ni igikorwa kinyamibwa ni ku ruhande rw'aba M23, ariko kikaza kuba igikorwa cy'agahinda cy'umubabaro n'ishavu ku ruhande rwa FARDC ndetse na wazarendo. Muri iminsi no twababwiye inkuru y'abamirisenere baje rwose baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye, ni amafaranga bita Etienne Kisegedi Chilombo akomeje kugenda ahereza ibihugu bigiye bitandukanye kugira ngo bimuhereze abasirikare bo guhangana n'uyu mutwe wa M23. Ku munsi w'ejo niho nababwiye uburyo M23 iri hariya mwabira bice nari kugenda yitegura aba basirikare bari kugenda bashaka kwigaba ibitero. Mu masaha y'umugoroba niho nababwiye uburyo aba milisenere batangiye gusheringa bagira ngo barebe uburyo bakwinjira hariya muri Sake nta nkomye, ariko ntago byaje kubahira kuko iri joro ryabaye ribi. Ni ijoro ritageze rihira abasirikare ba FARDC ndetse n'aba bamiriseneri bari bageze hariya ari basha M23 yabakiriye. Yabakiriye rwose, yabakiriye, yabahaye ikaze. Kubahereza ikaze ni iki? M23 rwose ndabarahiye, M23 hano rwose muzayumva, M23 muzayumva kugeza igihe muzajya mwumvira M23 ibyo yabikabira nta nabo muri kureba, ari ukubumva gusa. Ni urugamba rwateguwe mu masaha y'isa 5 z'ijoro, mu masaha y'isa 5 z'ijoro abamirisenere bagufatiye imbunda, bazishyira icyo bita silencer, za mbunda za sniper, bagufatira amahibu, imbunda zabo zose bazambika silencer. Ni ikintu gituma urusaku rw'imbunda rudasohoka. Izi hibu zivanga n'aba bamirisenere bari bakiri bashya abo bita bakuyakuya, bivanga nabo bita amahibu ya mwazamani, babandi navuga bazi iby'uru rugamba rukomeje kugenda ruhanganisha M23 na FARDC. Bafasha abasanzwe bazwi nk'abamuze wa kazi, bamenyereye ibintu bijyanye n'urugamba rukubera hariya, bafata n'izi milisenere abacacuro babakuyakuye batazi aho biva naho bijya, baragira bavanga ati ngaho ni mugende iri joro turebe yuko murakora ibintu bidasanzwe. Ariko aya makuru M23 yo yari yamaze kuyata mu matwi, kuko nanjye nari nabitangaje masaha y'umugoroba mbabwira yuko iyi sharing ibaye mu masaha y'umugoroba itaraza kuba yagenda
yonyine ishobora kuza ikurikiwe n'igikorwa kiremereye gishobora gukorwa na FARDC ndetse n'aba bacancuro bamaze kugezwa aha ngaha nanone aribo bisabiye kurwana ku ruhande rwa FARDC ndetse na FARDC. Bagize gutya rero bava mu kigo cy'abambiro barakumanukira bagera Sake ndari hari muri rompwe bare ku muhanda ugiye Mushaki babirindukana muri uyu muhanda ugiye za Kirorerwa bagukubita intambwe imwe ku yindi bageze mu Kimoka babona nta mukomo w'abasirikare ba M23 babona ko nibarasa baraba bivuyemo kandi bari bamaze kugira ute bari bamaze kumenya aho M23 ngo ifite ibirindiro ariko ntibamenya yuko ibi birindiro M23 ntabwo ari hicungira icyo bita iki umutekano icyo bita patrouille ntabwo wajya gucunga patrouille cyangwa se gucunga cyangwa se kujya gucunga ibirindiro byawe ngo ubicunge uri muri communication zibyegereye nibura ngo biragusaba kuba wakora nka metero 200-300 yaho ibirindiro biri kugira ngo abari mu birindiro babe bafite umutekano uri safe kugira ngo nibura n'umuntu uraza kuba yagira ngo yigabe muri bya birindiro ashobora gutambuka kuri babandi bari gucunga umutekano w'ibirindiro ku buryo ki kugira ngo uzajye kugera kuri bya birindiro ushobora kubona amaguru akugezayo ariko kubona gukurayo ukaza kuyabura. FARDC n'aba bacancuro bamaze kugera hariya bashaka ibirindiro n'ibirindiro bya M23 dore ko hari nijoro barabibura bashatse ibirindiro n'ibirindiro bya M23 bagira ute barabibura kuko kugurutsa drone hariyaho barazigurutsa M23 bakazirasa bagashaka irengero ryazo bakaribura. Ubu nguro nta drone bakoresha ahubwo bagendaga mugumugu bavuga ati naha cyangwa nahatu ati byashoboka kuba araha biro byatumye mu 23 ibagwa nabi mu masaha y'isa 6 z'ijoro aba bagabo bagiye M23 ariko yabakurikiraniraga kimwe ku kindi intambwe imwe ku yindi. Aba bamwazamani b'amahibu nibo baje kubabwira ati twebwe tuzi icyerekezo ibirindiro bya M23 irimo reka tubereke uburyo turaza kuba twageramo nubwo bigoye. Iki kintu bacyongeyeho nubwo bigoye bagize gutya rwose barakugendera bagwa muri ambush ya M23 nyoye ko M23 yamaze kubatega neza cyane kuko bakomeje bazi yuko bagiye kugira bita ku rupangu bavuye haraza Kimoka hano bari barukakambye pe none bakinjira muri iyo misozi kuko ariho bazi ko ibirindiro bya M23 biri M23 ntagijya yubaka defense mu bibaya ikintu kirazira bira bya FARDC kugenda bakubaka ibirindiro za bambiro bakubaka ibirindiro ara za gashengesha reka iri ni ikosa ubundi mu bijyanye na gisirikare kugenda ugashyira ibirindiro ahantu mu kibaya uzi ko muhanganya ari ahantu mu misozi hano bawitaye kuri Songoye no bawitaye kuri Songoye. M23 yamaze kumenya yuko ari kugenda basatira ibice navuga ikontrole neza 100% bagasa nkaho bataye Sake. M23 nayo yagize ute yazanye imbunda nazo izishyiraho za silencer shyira imbunda za silencer. Ikintu yagukore M23 yagutikaguriye aba mercenaire irabakiri bahereza ikaze hariye mu ku kiwanja ku mapambano ibahereza ikaze irababwira ati
ikaze rwose, ikaze turabakiriye, nimuze mwumve rwose ibyo bagenzi banyu bahuye narwo. Ntabwo twe turi agafu k'imvugo rimwe, ntabwo twe turi cyama, ntabwo turi wa mutwe wumva ngo abamilisenere baraje ngo barirukanka. Aya mahibu yo rero ibintu byaya aho byabera kasamutwe niyo yarasa nkaho ayoboye aba bamilisenere, ariko igitangaje basangaga bigendera mu binyuma, sangaga bari mu binyuma. Abamilisenere bakurasiwe ntabwo bamenyaga uko barasanga ari hehe, kuko bajyaga kubona bakabona umwaraguye, yagira ngo asubiye inyuma wari umukurikiye akabona undi araguye. Icyo izi hibuzo zababwiraga ati iyi M23 muvuga ko mugiye guhangana nawe ntabwo muyizi. Ati iyi M23 iramutse ari igisirikare cy'igihugu ishobora kuza mu myanya y'imbere ku mugabane wa Afurika. Ati sinzi uburyo muza mubita umutwe w'iterabwoba, umutwe wa nta kigenda. Ati sinzi ngo muwita umutwe wa nta kigenda mushingiye kuki. Uyu ngo ni umutwe watumaze abasirikare, ni umutwe warasha abasadeke, ni umutwe warasha abarundi. Hano nta mutwe wahageze M23 itarakoramo. Abawagina yabakozemo, abarundi bo yirirwa bakubita nk'ingoma y'abaporoso, abasadeke basigaye bayumva bakumva barwaye muzunga. Abasirikare bacu ba FARDC bo kubabwira M23 ni nko kubabwira ni nko kubabwira mbese ubabwira izina rya M23 bagatangira gusesa urumeza. None mwebwe muraza ngo mugiye guhangana na M23 nk'abandi. Iri joro byagiye kugera mu masaha y'isa 8, imirambo ari imirambo, amaraporo muri Bambiro ari kwandikwa, amaraporo hara muri Bambiro yandikwaga. Ati baba milisenere mwazanye noneho ejo bundi hasigaye mbarwa. Nyamara ni operation bari bapanze, bazi ko muri iki gitondo ibinyamakuru byinshi biraza biri gutangaza yuko iriya misozi yose, ngo turavuga za Ndumba, mu Makawa ndetse n'iriya misozi yose igiye yinomeye Sake, turaza turi kuvuga ngo tombe FARDC yamaze kuyigarurira. Ariko ibintu ntabwo byaje kwahira bitewe n'iki, bitewe nuko bahangana nawe baramuzi. M23 izi ndetse n'aba bamilisenere bagiye guhaguruka Bambiro. M23 izi ngo hahagurutse abangana iki, imbunda barakoresha zimeze zite, uburyo barigabamwe amatsinda, bigabamwe amatsinda bagira ngo barebe uburyo batanga M23. Ibi byose M23 yari ibizi, ari byo bikomeje kugenda. FARDC yikoma ivuga yuko kugeza ya maginga ya M23 ngo kuba ibarusha imbaraga ngo ni bamwe mu ba FARDC bafite ukuboko mu bijyanye n'iyi mirwano ikomeje kugenda ihanganisha M23 ndetse na FARDC, ngo kuko akenshi bagiye kugaburuga iyo bagiye gutera M23 iba yabimenye, bitandukanye nuko M23 igigira gutya ajya kugaba ibitero bagasanga FARDC nta makuru bafite kuri M23. Bikaba bikomeje rero kugenda ngo biba imbogamizi, kuko amabanga ya FARDC akomeje kujya hanze. Amabanga y'igisirikare cya FARDC ari ku karubanda, ibintu rero ngo bikomeje kugenda bihereza imbaraga M23, bigatuma ibacucuma, ibatikagura umunsi ku munsi. Bakunzi ba Eugene Official muri Sake, mukanya muri iki gitondo imodoka za ambulance za Croix Rouge zigiye kumanuka, ziye kuzana iyi mirambo igaramye ahangaha, dore yuko baratunda bakaruha, kuko babashije kugerayo 1/2 cy'abagiyeyo basigaye. Sinshatse kuvuga imibare kuko mu masaha ari imbere ishobora kwiyongera. Aba Croix Rouge mufite akazi, mumanuke mugenda mujye kuzana imirambo iri hariya
kuko ibyo M23 yakoze byo ntibisanzwe M23 hariya ikaba ikomeje kuvuna umuheha ikongerwa 8 bitewe n'akazi ikomeje kugenda iri gukora, ikomeje kugenda itanga isomo ry'intambara ibwira abamiliseneri ati mwatwibeshyeho hano ntago ari mu bihugu byanyu, muzatwumva muzadusikiya ibintu mamwigira rwose mwigira kara kajya he, twebwe rwose ntabwo ibyo bintu tubikozwa. Ariyo mpamvu rwose navuga yuko FRDC M23 akomeje kugenda bayumva bakumva rwose bari gusesa urumeza. Iri joro rero ntago ryabaye ryiza mu bice byose FRDC yaririmo. Indi ambushe ikomeye cyane FRDC nyamara ibintu yavuze iri kugenda ibikora nubwo bitari kuyihira. Yaravuze ngo izagiga ibitera icyarimwe ku mutwe M23 irebe yuko hari n'agace n'akana kamwe yakwigarurira, ariko bikomeje kugenda bigira ute, bikomeje kugenda binanirana. Mwaba muzi byongeye kuba muri iri joro muri teritwari ya Masisi, naho wari umuriro, cyo bita fire, wari umuriro. Ejo niho nababwiraga yuko FRDC iri gutegura urugamba hehe, aho bita Ebusiye. Aha ni muri groupement ya Kaembe, sheferi ya Bashari. Aha ngaha FRDC iri kwategura urugamba, yarizi ko nzima kubitena rinye neza niko nari nabibabwiye. Ubundi mbabwire ni yambushe M23 yabateze ikarasamwa abagera muri 72 FRDC muraziriki, wazarenda muraziriki, mwakwiyangiye mukanga kurwana cyangwa mukigira muri M23 kikipe itsinda nta utayiyungaho, abandi bari kugenda mutabireba, abandi bari kuva muri FRDC bigira muri M23 mutareba. Iyo muri kugenda muri gupfa muri kugwa ku rugamba, nshaka nicyo muri gupfira bikikanyobera. M23 nk'ibi ngubu kiri kurwanira kiri kumvikana nk'ubu muzarendo uri aho ngaho za Masisi, muzarendo uri hariya za Miyanja, uri aho ngaho za Hembe, uri aho ngaho za Kinyana. Nk'ubu ngubu bakwaje ngo kurwanira iki, wasobanura kuri kurwanira FRDC nyuma yuko bohereje abasirikare bavuye Masisi ku zone bakaza aha ngaha kugira ngo bakomeze kugenda bashaka uburyo batobora bagahingukana aha ngaha zagicwa. Navuga yuko aha ngaha Busihe ni ahantu hari strategique, urebye kuba mu bari muheto ni ahantu hari strategique. FRDC muri papasi yabo bari bafite gahunda yo kugira ute, yo kumanuka muheto, abandi bakaba banyura Karongi. Nono aba baciye Karongi bakamanza barasa iyi defense ya muri Rubari ni ahantu hari strategique cyane, ni umusozi uzwi cyane, ahantu harasuye Ruhinda. Barangiza bagahita bamanuka hasi ku Rurumbu, bagakomerezaho Kagusa, bagakomerezaho aho bita Rushinga, bakinjira ku Nturo. Iyi linye niko bari bayiteguye.
ariko linye bari bamaze gutegura ishobora kubafasha neza mu buryo ngo bashobora kwinjira bakarinda bagera muri Nyamitaba ndani nta baciye iryera. Nabari baje ahangaha muri Muheto, abangabo baje kwinjira mu masaha y'isa 3 z'ijoro, hari hakiri kare masaha y'umugoroba, barakuzira abazi Muheto. Urabona iyo ugiye gusohoka muri Muheto ugira ngo winjire Mwumba, hari akandi kayira kari hakuno y'umugezi bita Muhongozi. Aka kayira karakujyana kakakugeza aho bita Kibirwa, aha uba wataye Kanzenze hakurya ndetse na Mwumba uba yitaye hakurya, kuko bari bazi ko M23 hano Mwumba barahari, ndetse abandi bakaba mu misozi ya Mwumba, abandi bakaba za Kanzenze, bakabona ko kumanza barasa Mwumba ngo bakomeze uyu muhanda wose urabageza hano Gisheberi bakamanuka Nyakariba, bishobora kuza kugira ute kubagora. Baravuga ati mu buryo buri strategique, reka twinjire ahangaha, twinjira dukoreshe aka kayira navuga gatoya, kuko aka kayira banyuze mu kagiye gakikiye umugezi wa Muhongozi. M23 yariri hakurya Imwumba ntago yamenye ibyabaye, kuko yari amasaha y'ijoro, kandi ntago aya makuru bari bafite amakuru yuko, nta makuru bari bafite yuko FARDC muri iri joro ari ishobora kuba yagira ute yakwiyahura yinjira mwabira bice, kuko ni nko kwiyahura sova, kuko kumbwira ngo Mwumba ifitwe na M23, Kibugu ifitwe na M23, ugiye kuza winjira muri Nyakariba na Nyamitabo, nyamara uzi ko bira bice byose bifitwe na M23, ukongeraho Rushangi ifitwe na M23 na Karongi, umaze ubusa n'uwibanye, ubusa n'uwishize mu kamashu. Ariyo mpamvu nshatse kuvuga ngo imibare y'abari kuyobora urugamba hariya ni mikeya ku ruhande rwa FARDC, kuko nta kuntu washaka kwinjira mwaziranzira uzi yuko in time M23 ishobora kugufungirika kubanira, kugira ngo uzabone inzira irongera kukugarura aho aturutse bishobora kugira ute kunanira. Aba rero bagize gutye barakuzira, bagera muri Kibirwa bayikandagiyemo, bamaze kwikandagiramo barakugendera. Hari abantu bazi Nyakariba igikuyi cy'abapadiri usohotse aho bita muri Kuru. M23 abari bari muri Kanzenze ya mbere na Kanzenze ya kabiri, ubwo ndavuga bari muri Kanzenze ya mbere ara za Kabuga, bahise bamenya yuko umwanzi yinjiye, ndetse Papasi ari kugira ngo agenda amanzi yarasa defense ya M23 iri hano kubangirikana Nyamitaba. Abantu bazi kubangirikana hariya na gasozi kari top, na gasozi no dusozi icyo bita mu Gifaransa chaîne de montagne, no dusozi twudu plateau tugiye dukurikirana. Hariho kano gasozi karimo defense ya M23 kano kubangirikane, hakaba gasozi k'imbere ku mashuri ya primaire y'abadive, hakaba nakandi gasozi kari hakurya aho bita Ikanyatsi ku rusengero, hakaba kandi kari hakurya bita Kuburaza. Utu dusozi twose ni M23 igize ute igiye tuyobora, iyo ugafata no hakurya aho bita mu Ndara, umanuka hehe umanuka bita Gisheberi. Ariko hakaba undi musozi uri strategique bita Nyamitaba, umusozi uri hejuru za Bwibereko, nawe uyobowe na M23 uri nk'abasirikare, ukagaruka ugafata akandi gasozi kari hano hejuru za Kiringo, hano bita mu Kiringo, abantu murahazi neza cyane, naho aka gasozi ko mu Kiringo ko hejuru nako karimo M23. ubona ko udusozi twose M23 iradufite. Ukongeraho agace bita Gasovu, na gace kari hejuru Mutanda, nako ubureba Nyamitaba neza, ureba na Mashango, na gasozi nako kari strategique, ubureba Rukara nayo hejuru yawe nayo irimo izindi forces za M23. ubona ko ara M23 inzira zose yagiye abarira funga kugira ngo hariya ubashe kuba wamena ngo winjire ugere za cyorerwa byakubiza icyuya. Ubu busozi bwose ngiye mbabwira M23 ifitemo defense, ariyo mpamvu ubona ko kugira ngo uzagere kirorerwa, uzagere Gicwa, uzagera ara Rukumbo muri Bwerampenzi, nubwo waza uri Hibo zimeze zite, nubwo waza uri Anaconda zimeze zite, byagorana. Abangaba rero abaguye muri ambush gute?
bageze ahangaha muri iki gikuyu cyo kuba padiri kuko kuva hano ku gikuyu cy'abapadiri uvuye muri kuru aha hahoze ari irimbi abantu muhazi neza ndakeka abantu bahari amasisi cyane cyane baturutse hano muri Bashari Kaembe murahazi bageze hano ku irimbi bambuka ikiraro kigabanya igikuyu cy'abapadiri ndetse n'irimbi bamenya yuko hejuru muri Kibirwa ya kabiri harimo M23 bamenya yuko hakurya Kabuga hari M23 ndetse banamenya yuko Gisheberi naho harimo abandi babona yuko gukomeza kugira ngo binjire za Nyakariba ku paroisse aba bari hano Gishebe Kanzenze hano za Kabuga bashobora guhita baza bagakatinga inzira banyuzemo none yaba ari kujya imbere za Kanoro na Nyamitaba bikagorana ndetse yaba no gusubira inyuma bishobora kugira ute bishobora kugorana. Inama bigiriye ni iyihe? Inama bigiriye bakomeje bageze ahangaha kuri centrale abantu bazi aho centrale yabaga ni munsi ya paroisse ntibakomeza baza ku ishusho ya Bikira Mariya ahangaho buzamuka ku kibuga cy'umupira hano ku Nyakariba ntago bahise se bazamuka no ku ishusho ya Bikira Mariya ku kiliziya ahubwo bahise badeviya bajya kugira ngo bamanze barasa iyi abasirikare bari hano muri Gisheberi kugira ngo bazamukane aho bita mu Ndara none bagenda bari kugira ute bari gushaka ukuntu bakwinjira muri uyu musozi wa Nyamitaba ariko bagize ute binjiye banyuze ahangaha twavuga za ahangaha muraka urabona uturutse hano Gisheberi nukuba ngo uhita ugera ahangaha mu Ndara noneho bamwe bakabari bamaze kuvuga yuko barafata uyu akakayira kose gafata mu giku cya Rugayi ni muri ubu busome nababwiraga bagafata ahangaha muri Braza ndetse bagahita barasa izi abasirikare bari hehe bari muri ubu busozi navuga bwa chaîne de montagne ariko abandi bakaba bamaze kudeborda bakazamuka bakajya kudoginga bagafata hano hejuru muri Nkwiro abantu muri muzi Nkwiro hejuru bakajya kurasa defense ya M23 iraha hejuru muri Nyamitaba navuga muri musozi wa Bwibereko kuko bari bazi yuko uyu musozi baramutse bawufashe iyo bari Gatovu barayifite iyo bari Nyamitaba mu buryo buri strategy barayifite ndetse na Bweramenze Rukumbu no musozi navuga nawo ugiye kuyingayinga uyu wa Nyamitaba naho bashobora kuba bakoherezayo ibisasu biremereye cyane bakabana advancinga bakagerayo kandi bamaze kugera muri Bweramenzi ubwo ndavuga Rukumbo naho bamaze kugira ute baba bamaze kugera ahangaha navuga bashaka kuba bagera kukatinga uyu muhanda Kirorerwa Gicanga ndetse na Goma ibiro ntago byaje kubakundira dore ko M23 abashije kubinjiramo ubudehe so kubatikagura ahangaha Gisheberi rwose yabateze ambushe dore ko bagiye kuzamuka bava ahangaha muri urabona yuva ahangaha navuga aho umugezi wa Mitagato na Muhongozi bihuriye aho umugezi wa Mitagato na Muhongozi bihuriye hano munsi ya centrale abantu barahazi neza niho bambukanye ariko bakimara kugera muri uyu muhanda ujya Kanzenze uturutse hano Gisheberi ubwo ndavuga nubu uturutse hano za Nyamitaba ko n'umuhanda uturutse Nyamitaba nubwo buno waje gucikamo kabiri uturutse Nyamitaba mu centre ugafata munsi y'amashuri ya Kanyatsi ugahita uca munsi ugahita ugenda witegeye Kanoro hakurya ariko ukagenda munsi hejuru Muhongozi ukagera Gisheberi ahangaha ngo niho baje kurasirwa ijoro ritabashije kuba ryabera ryiza FRDC ndetse n'ababambari babo ba Wazalendo aho ngo haje kurasirwa abatari bakeya rwose ibintu bikomeje kugenda biba bibi ku ruhande rwa FRDC ndetse n'abambari babo ibintu navuga bari bamaze igihe bari gutegura byose byaburijwemo nyuma y'amasaha 3 gusa ngo M23 yarisoje akazi ibingibi bikaza byongera yuko tena hari ikindi gihe bongeye kuza gutegura gutyo urugamba ariko nanone biza kurangira baje kurasirwa ahangaha rwose bituma bamwe bacika intege bamwe banabivamo ubu ngubu rero abandi bari bagerageje kugira ngo barebe uburyo bakongera kuba
bakwemfiritira mu masaha y'ijoro bakaba barwana ndetse bagafata uyu musozi wa Nyamitaba ndetse n'uyu wa Rukumbo. M23 ngo zirana muri Nyamitaba nazo zikaba zasigara hagati. Ibiro ntago byaje kuba byagerwaho dore ko M23 yongeye gukurasira abatari bakeya. Navuga M23 rwose ikomeje kugenda igaragaza itandukaniro mu bijyanye n'urugamba rukomeje kugenda ruyihanganisha na FARDC ndetse n'abambari bayo muri rusange. Muri Masisi rero nguko uko byari byifashe, ambushi zari zabaye ambushi. M23 rwose iri joro navuga yuko yarasha abasirikare benshi cyane, yaba muri Sake, yaba ari muri Masisi, yaba ari zaburaye ejo ku munsi w'ejo naho yirirwaga ibatikagura. Ubona ko ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura. Reka dusoreze amakuru yacu ahangaha muri Goma. Muri Goma naho ntabwo ibintu bimeze neza dore ko ya operation bise safisha muji ikomeje kugenda nayo ibica bigacika, ariko ngo nanone ikabikomeje kugenda ibangamira abaturage muri rusange dore ko abaturage bakomeje kugenda bahura n'uruva gusenya, dore ko uri guhura n'umusirikare wese ari kumukuraho telefone, uhuye n'umusirikare amwambura ibyo afite. Ibintu nabonye nabyo bikomeje kugenda bivuga byamaganwa n'abaturage bavuga ati none se nimba mukomeje kugenda mwambura n'abaturage mutandukaniye he n'ibi bisambo bikomeje kugenda navuga bitwambura umunsi ku munsi. Ngayo nguko rero hano muri Goma naho ntago byoroheje naka na gatoya, nyuma yuko rwose iyo operation yarizwi ko igiye guca ibisambo rwose bikomeje kugenda bibice bigacika muri uyu mujyi wa Goma, ariko abaturage bo bakagenda bavuga ati nyaboneka niba koko abasirikare barimo effectif y'abasirikare barimo yakagombye kuba ifite ubushobozi bwo kurinda abaturage bari muri uyu mujyi, nta kuntu twakagombye kumva mu bice bimwe na bimwe hagenda habera nk'ubwambuzi, bindi bice bavuga ngo bafashe aba 40 voleur, handi tukumva ngo wazarendo nizo ziri gukora ibikorwa. Ati twakagombye rwose kuba twumva yuko abasirikare bakomeje kugenda bagaragaza itandukaniro navuga ridasanzwe ryo kurinda uyu mujyi, dore yuko ari na umujyi uri mu maboko y'abasirikare, yaba ari gavana, yaba ari maire de la ville, yaba ari nabandi bose bakomeje kugenda navuga bayobora uyu mujyi uri mu maboko ya gisirikare, ariko kabusanga umutekano wo ukomeje kugenda uba ikibazo. Reka dusoreze angaha muri Rucuro territoire ya Rucuro rwose, nyuma yuko rwose angaha muri Rucuro mu gace ka Bambo ndetse no mu gace ka Kabizo muri iki gitondo cya kare naho M23 yabyutse iri guhambira abasemuse ndetse na FDLR zari zarigize akarakage narababye ngo M23 zagenda iri kubatoragura, M23 zagenda iri kubatoragura pole njo mwendo haraka haina baraka undi nikabaswahili bavuga pole njo mwendo. M23 rero muri iki gitondo cyo kuwa tariki 30 z'ukwezi kwa 10 rwose uyu bungubu bwose ngo semuse za hariya zo kwa Ndaruhutse Domi ndetse n'izi FDL zo kwa Mbitezi mu gitondo cya kare hano muri Bambo babyutse bari kugenda babatoragura, nanone bongeye guhambira abagera muri 12 bongeye guhambira abagera muri 12, ariko M23 ikomeje kugenda ishimira abaturage bari muri ibi bice bakomeje kugenda bitandukanya n'izi semuse ndetse n'izi FDLR zikomeje kugenda zikora ibikorwa bitari byiza. Abaturage bakavuga ati rwose natwe turagenda tubatanga umunsi ku munsi kuko ibyo mwadukoreye ntabwo ari byiza naka na gato, ariyo mpamvu rwose tuzagenda tubatanga aho tuzajya tubabona hose, tuzajya tubavugiriza induru. Ni mu gihe M23 yo rwose hari ikomeje nayo kwibanda ku bijyanye n'umutekano, ikomeza kugenda ibwira abaturage ati nyaboneka nidufatanya nta kizatunanira, nidufatanya ibintu bizagenda neza cyane. Ni mu operation na M23 ikomeje kugenda ikora muri territoire ya Rucuro kugira ngo ikomeje kugenda iri guhashya iyi mitwe navuga y'abasemuse ndetse n'izi FDLR zikomeje kugenda zigaragaza ko rwose zanze kuva kwizima, zanze kurambika intwaro, zanze kuba abaturage, ahubwo zikomeje kugenda
zihohotera abaturage ndetse no kubambura ibyabo, dore ko urugamba rwo rwakomeje kugenda rubananira. Ni mu gihe no muri Bukombo naho ubu ngubu naho bagiye kongera kubahigisha uruhindu, nyuma yuko naho bari kugenda bayemfilitra bakaza mu baturage, nyamara M23 ikagenda ibabwira ati nyaboneka nimba mushaka kubaho mukabaho imyaka myinshi mukaramba nimurambike intwaro mwibera abaturage, ubundi tubayobore, ubundi tubashyire ku murongo, nabijyanye no kurwana byo ntabwo muzi ikipe mu Rwanda nayo ntabwo mudushoboye, nta n'igihe muzadushobora, dore ku rwego turiho ari urwego rwo hejuru. Ngibi ibyaramukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngaya makuru rwose nari mbafitiye muri iki gitondo. Mbashimira mwese mwabanye nanjye kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma. Muntu dukurikiye aribwo bwa mbere ngusaba gukanda subscribe cyangwa se sabone. Yewe wowe wamaze kubikora, icyo ngusaba no gukanda like ndetse na share, ubundi tugakomeza kugenda twibanira umunsi ku munsi. Yes, ngaho rero mukomeze kugubwa neza, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Yari Captain Sinamakosa. Ciao.